tujyane rero kwa Barikana Eugene. Barikana Eugene rero yasabye gufungwa igifungo cy'imyaka 2 ubushinjacyaha bw'u Rwanda kuri uyu wa kane tariki 26 Gicurasi 2024 bwasabiye Barikana Eugene wahoze mu nteko nshingamategeko umutwe w'abadepite gufungwa imyaka 2 nyuma yo gusanganwa intwaro iwe mu rugo. Kare twabivuzeho ngo nta nubwo ari rimwe gusa mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge niho habereye iburanisha aho Barikana Eugene yaburanye yemera icyaha agasaba gukurikiranwa aho urumva we icyaha already amaze kucyemera yaracyemeye ndetse no mu iperereza ry'ibanze ryakozwe na RIB bavugaga yuko yiyemerera ko izo ntwaro yari azifite ahubwo yazisigiwe cyangwa se yazitunze mu gihe yabanaga n'abasirikari ari byo twibazaga ngo ibyo bintu byo kubana n'abasirikari bisobanuye iki uri umusirikari kuri wabanye n'abasirikari uri inshuti y'abasirikari uri inshuti y'abasirikari uri umukozi w'abasirikari ariko niba uri inshuti y'abasirikari ntabwo watunga ibikoresho keretse niba wari inshuti y'abasirikari ukabacumbikira bakabihasiga ariko ubundi ibyo ngibyo ntabwo banabigarutseho mu iburanishwa ryabereye muri uru rukiko wari uvuze rw'ibanze rwa Nyarugenge biteganyijwe ko rero icyemezo cy'urukiko kizasomwa kuwa gatatu tariki ya 29 Gicurasi 2024 mu cyumweru gitaha bakareba niba kuba umuntu yemeye icyaha kanabisabira imbabazi akanasaba ko igihano cyo cyakurwaho urumva niba bamusabiye imyaka 2 bashobora kuyisubika iyi bintu bidakaze bashobora kubisubika cyangwa se bakamukatira kimwe cya kabiri cy'uwo mwaka ushobora kumukatira umwaka umwe kandi nawo bagahita bawusubika agahita asubira uretse ko atasubira mu nteko ishinga amategeko rero umusembwa bwamaze kumugeraho uko iyo urengeje amezi 6 y'igifungo waragikatiwe nubwo cyaba gisubitse ariko kiba ari igifungo nyine uba warakatiwe n'inkiko urwego rw'ubugenzacyaha tariki ya 11 Gicurasi nibwo rwafunze uyu Barikana nyuma yo kwegura mu nteko ishinga amategeko nk'umudepite ubwegure bwe nabwo abantu barabyumvise gusa ntago abantu bapfuye kumenya ngo umuntu yari umudepite itangaje ko yeguye inteko iyo ntigeze igira kandi ubundi bati wa wundi bafatiye kuri vola asinze urabizi ko yanditse yegura turabimenya ko yeguye ariko hari RIB niyo yabyitangarije bati arabati umuntu yahoze ari umudepite abandi bose batanzwe bamuzi ari umudepite ariko bakaba bati yahoze ari umudepite nyine yareguye ariko ntabwo ari ukwegura twarabivuze iyo umuntu agaragaweho nk'ikintu nk'iki nacyo kikiri na seriye abati ati otomatikoma avuye mu ntuza avuye mu nteko ishinga amategeko arirukanwe cyangwa se agize gute sinze udukloze turi mu mategeko baba bari guhunga hari ku buryo ibintu byose bihita byitwa ko uwo muntu yabanje kwegura ejo tuba turi kubivuga mu karere ka Rusizi abantu basabwa kwegura bakavuga tereka da mutwirukane ariko umuntu urega ugomba kumuha imperekeza kandi ushobora gusanga wamuha imperekeza irenze oya ariko biterwa imperekeza biterwa n'amakosa umuntu yakoze hari amakosa ushobora gukora bikagira efe imedia kandi nta mperekeza biterwa n'amasezerano y'umurimo ufite urumva Barikana rero bari bamusanganye grenade imwe na magazine imwe y'imbunda yo mu bwoko bwa AK-47 yaduze ngo SMG cyangwa se AK-47 bongo ntabwo biri clear niba yari afite iriya magazine yonyine nta mbunda afite kuko iyo bavuze ngo yari afite magazine birashoboka ko magazine dore ni kiriya kintu kimeze kiriya cyo ku ruhande urakizi cyane urakizi n'aka gatunda ko ku ruhande kari akavoka ni kongo bamufatanye urumva ubundi ahita anabyemera naramuka rero ahamijwe n'urukiko ashobora guhanishwa kuko igifungo kuva ku mwaka umwe ariko kitarenze imyaka 2 nihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva kuri miliyoni 1 kugera kuri miliyoni 2 cyangwa se kimwe muri ibyo bihano niyo mpamvu avuga ati mushaka mwashyiramo imiyaga ntago ari ikosa rikomeye urumva hajemo kutamenya n'ibiki byose bakamusubikira yemeye n'icyaha abisabira n'imbabazi bamusubikira agakomeza akikomereza gahunda ze wenda ntugo atasubira mu nteko akajya mu zindi ibyo nakomeje kwibaza na n'ubu ngubu ntibarabisobanura neza
bamenye gute ko izo mbunda ziri ibyo bintu bamenye gute bamenye gute ko izo mbunda yari iyihe yabaye imbarutso yo kumenya ko uwo muntu abitse biriya bintu ko atabibika muri salon ngo abashitsi ngo babirabutswe urumva ko usanga ari umwe mu nshuti ze zibizi ko yari azifite uginezi kubera iki batabizi nyine muri izo nshuti z'abasirikare ariko wa mugani wasanga nshuti z'abasirikare ko ati uriya muntu rero hari ibikoresho afite adakwiriye kuba afite bikwiriye inzego z'umutekano bo reka tubyihorere ubwo nyine biracyari ibanga ryanuza ariko kuva ubu ngubu nibajya gusoma bazatubwire ukuntu byagenze ukuntu byagenze kuko nyine mfite amatsiko rwose mfite amatsiko nta hariya nta muntu utagira amatsiko nta muntu utagira amatsiko ariko wenda hari igihe basanga bishobora kuba byakangiza wenda bitanareba sosiyete oya ndi kuvuga nyuma yaho basomye urubanza bazatubwire strategy yakoreshejwe kugira ngo bamutahure umuntu w'umudepite nyine ni iperere urumva inzego zishinzwe ariko ubwo ni ubutasi zabikoze akazi kabyo neza ntabwo rero ushobora gushyira uburyo bakora investigation ari umuntu wenda hari wajya ahantu akagasoma yarangiza akavuga ati shangiyewe nakurangiza ati akantu mfite ariko ibyo ari byose ntego ibyo bintu byasohoka mu muntu niyo ibyo ntibya ubundi hari ibyo ari byo kanyamujya ajya ngo urama amafaranga n'ibanga ryandikira mu ntango pe rero hari ibanga ritasohoka nawe ubizi ko niyo wasinda ubundi usindire mu bindi bintu ariko ibyo ngibyo ntibizamo ntabwo bishobora kuzamo ntabwo bishobora kuzamo ni nayo mpamvu ngiye badi kwibaza se buriya byagenze bite kabisa urumva inzego z'ubutasi ziba zakoze akazi kazo nk'uko bikwiriye kuko harimo akantu nyine ka tena urumva nyine hari ukuntu umuntu agutungira agatoki hariya doreya ni kwa tresoro niba ariyo mushaka nabonye hinjiraye n'umuntu ukeneye n'umwenye w'umuntu n'indi yewe ibyo bintu byose ntabwo njya mbyumva ubwo nyine n'impamvu batabivuze ubwo bazi impamvu ariko ni ibintu babitumvikana ushobora no gusanga ari ibanga ry'akazi ari strategy ibintu babitumvikana kandi urebye ukuntu uyu mugabo ari poze aburana yemera ibyaha akavuga ati mungabanyirize ibihano arabizi ko resistance yamugwa nabi kandi umuntu nk'uriya mu byo abazwa ntabwo bamubaza ngo izo ntwaro wazishaka kuzimaza iki urumva kuko ubundi ni menace kuri sekirite urumva niba umuntu atunze intwaro adakwiriye kuzitunga twari turi kubivuga ko amategeko agena ibyiciro by'abantu bakwiriye gutunga intwaro bari mu nzego z'umutekano mu gihugu undi niba atazirimo agafatanwa intwaro bitanga image y'uko umuntu arepresenta menace arathreateninga the society mu by'umutekano urumva rero mu by'urubanza iyo urebye uburyo ibyo ashinjwa ibyo ubushinjacyaha bumubaza it's like an easy case they don't go beyond they don't want to ask to accuse him ibintu biri seriye n'iki byose ry'akazi batarimo gushaka gushyira yes ariko ubundi iri trial iri fair urubanza rubaye fair mbere na mbere yaba ari gushinjwa ibyaha bigera nko kuri birindwi kugambira guteza umutekano muke mu gihugu yego kugambira ibikorwa by'urugomo kugira byaba ari ibyaha byinshi cyane ariko there is something that doesn't actually match the reality bituma umuntu ahura ntabwo biri kiriya wenda umuntu agiye ntabwo biba biri kiriya ntabwo biri kiriya kuko wa mugani umuntu ashatse no kubitekerezaho cyane byakubera nk'ibintu bya bibiliya yego ni amayobera kabisa ni gute umuntu afatanwa intwaro ukabona ibintu biri ize yemeye ariwe yabyemeye urumva ubushinjacyaha nta bindi buri kugira baramusabira n'imyaka ibiri iteganywa mu mategeko ariko uzo bashinjacyaha ubundi ukuntu baba bameze ubundi uriya akaba afite nk'iminsi umushinjacyaha aba yashatse ibyaha nk'ijana akaba ati ndamukomvekamo bibiri cyangwa bitatu bimuhame ubundi arimo kugusomera arimo kugusomera noneho n'imyaka bakabaye bari kuvuga bati imyaka icumi ubwo bitewe n'ibindi byaha baba bamuvuze ariko hano it's easy ni intwaro kuzigira gusa ariko se intention iyo yari iyihe ubwo urumva intention bo barimo kureba inuze intwaro gusa ntabwo bazi intention ntabwo intention barimo kuyigendaho intention niyo ntabwo bashaka kuyinjiramo kuko byatuma bavuga ibindi byaha
ashobora gukekwa uriya umushinjacyaha sumuzi arahaguruka gushinza ibyaha kuko ati umuntu dupfiki yego kandi yari kubivuga abavuga ati abavuga nkaho yarahaye uyu muntu izi ntwaro yazikuye aha yaraziguze uko bigaragara yaraziguze kandi yaragamije gukora iki niki yaragamije guhungabanya umutekano w'igihugu yego ariko umushinjacyaha kuri iyi kesi ho barimo kumusaba ubundi wemera rata ko wari ufite intwaro byemera ok niba ubyemera baguha imyaka ibiri kandi ubundi bibeshye bakajya deep ushobora gusanga yakate yaba afite nk'ibyaha icumi gusa ntago tubimwifurije kuko urumva n'ikimenyimenyi nyine ubwo urumva muri iyo myitwarire iri muri uru rubanza harimo utuntu nyine tutuma umuntu atekereza ibintu there is a good reason iyo haje bya security ngo ntekereza ko nyine ababirimo abashinzwe ibyo bya security baba bazi impamvu yo gukora ibyo bari gukora urumva ariko bayo ni amatsiko y'umuntu ku giti cy'agomba kandi amatsiko yose ntabwo ari ngombwa ngo ashire hari amatsiko aba atagomba gushira kuko ashobora no gushira bikakugwa nabi ugasanga nawe ntibikora hari amakuru ushobora kugira ukicuza impamvu wayageze kandi koko aramva ukicuza impamvu wayageze ushobora kunyura nk'ahantu nk'ibyo ugireba muri movie ukabona nk'ahantu ubonye ibintu abantu bigahita bikubera umutwaro wabibonye ute wari uri hano ute ubundi ushobora no gusaba imbabazi uti mumba wese sinabibonye sinabigambiriye no kubibona ntabwo twabyizera ko wabibonye ururimi rwawe ibintu bya sekirite hari amabanga wenda baba badashaka ko hari umusivire amenya simbizi tubyihorere tunabyihorere reka twigire muri ibi binyabiziga ushobora kuzajya kwiguriramo nk'akamoto hariya twagenda tukaguramo akamoto kuri ikibazo ajya buriya iyo ugiye kugura ni umuntu usanze yari afite amadeni hari ukuntu wayavanaho nyine igiciro cy'iyi moto cyangwa se cy'ikinyabiziga icyo ari cyo cyose bitewe kubera ko aba ari cyamunara ubwo uwishyuye menshi niwe bafata urumva barangiza bagahita bakuramo muri ayo mafaranga bagakuramo amadeni iyo modoka yari ifite asigaye bakayaha nyiri icyo kinyabiziga urumva asigaye ubwo bafata amadeni ugize wari ufitemo cyari gifite noneho bakayiyishyura polisi ikayafata hanyuma asigaye niba barengejeho bagahamagara nyir'ikinyabiziga akaza bakayamuha akanasinya ko ako gafu ubu se hano hantu ko ari ibinyabiziga ushobora gusanga rwose ntanubwo banaza rega ba nyirabyo baba barabiretse kuko batanaza hari igihe usanga umuntu afite ideni rirenze wate aho kujya wongeye kuri moto ya 500 mfitemo ideni rya 600 reka mbereke bashaka ko bazirwana kandi nanone iyo moto ushobora gusanga ishobora kugurwa ibihumbi 300 na rya deni ntirivemo ariko nta kibazo polisi iravuga iti ntaribi turamiriranya dutwarayo sinzi ntabwo ndayijyamo neza muri cyamunara n'ukuntu abantu bahagera mbere akavuga ati iriya modoka tubonye ikirimo nzima ukuntu nta kuntu twayijyaho turi batanu wenda tukaza kuvuga ngo uyu nguyu niwe uri buze kuyitwara ariko araza kugira akantu atuguriramo twese tujye kugenda tuyikubite hasi ahubwo dushobora kugura nk'iyi benzi tuzajyana na regisi noneho yabonye agaperime noneho yabonye na perime urumva cyarimo nzima ukuntu yayivugurura tuyigereke turebe ko twayitahana ibyo bintu ugiye kuri televiziyo njye ntabwo nari mari none se si cyamunara bibera mu ruhame watangiye cyamunara ukiri hano bibera mu ruhame nta banga murapiganwa ubwo barushije ifungo kandi nimo kubwira ko ari abagambana kuko bati twe tugiye kuvuga ngo niba iriya modoka yikuye miliyoni eshanu wenda n'urugero twebwe tugiye kugera turi batanu twese uri buvuge menshi avuga miliyoni ebyiri neza keretse mucecekesheje muri gucecekesha n'abandi nk'uhahuriye se n'abandi nabo bafite gahunda ubundi hari abantu baba bari tayari akabazaga bafite tricks bari buze gukoresha icyamunara ubundi haba harimo abantu bari tayari bafite uburambe mu kujya mu cyamunara rega yego bibaho ariko kuri izi ngizi si ntekereza ariko kuri moto ho mwajya kuzirwanira n'ubundi ni nyinshi mwese mugiyeyo mushobora gutaha ariko hari abantu uzi ko ushobora kugenda sinabonye hari 500 moto zo ni 150 yego imodoka ni mirongo ine kuko n'imodoka 40 ahubwo n'amagare 90 n'amagare arimo ahubwo se amagare buriya bayafata kuko kamera zitayafotora buriya ari nko
cyatari nka magenda bayifatanya gatoroka karisiga ibi binyabiziga rero bigiye gutezwa cyamunara umuvugizi wa polisi y'u Rwanda SCP Rutikanga Boniface yatangarije Kigali Today ko ibi binyabiziga byafatiwe mu makosa atandukanye yo mu muhanda arimo gupakira ibintu byinshi overcharge kugenda mu muhanda nta byangombwa harima y'ubusinzi gutendeka n'andi makosa abujijwe ku binyabiziga igihe bigendera mu muhanda warubivuze rero harimo moto zigera kuri 250 nizo zibari nyinshi yabari nyinshi kwe imodoka 40 n'amagare 90 byafatiwe muri ayo makosa hanyuma impamvu hafatwa icyemezo cyo kubiteza cyamunara nuko banyirabyo baba bataragiye kwishyura mande baciwe ku makosa bakoze ngo basubizwe ibinyabiziga kugira ngo babisubizwe ikindi kikaba ari uko kimaze igihe kirekire urumva rero iyo kimaze igihe kirekire bura bahitabwa hari wagifata akagiye ubundi igihe kirekire bavuga ko ari amezi 5 ikinyabiziga kitinze hari amezi 5 banyirabyo nta bushake baba bafite rwose byo kuza kukurikirana ibyabo urumva umuvugizi wa polisi yavuga ko mbere yo gutanga itangazo ryo guteza ibinyabiziga cyamunara habanza kumenyesha banyirabyo ndetse bakanabahamagarira kuza kubifata bakamenyeshwa mande baciye bakabibutsa ko ibyo bintu niba batabikora vuba bizatezwa cyamunara umuvugizi wa polisi y'igihugu avuga ko polisi ibanza gutanga itangazo kugira ngo yibutse abafite ibyo binyabiziga byafashwe kugira ngo baze babikureyo ubundi umunsi wa cyamunara bizahera ku itariki ya 3 kugeza ku ya 7 Kamena mu kwezi kwa 6 ejo bundi no ku itariki 10 kugera kuri 11 Kamena nanone zongera bagurisha ibindi bikaba birengeje rero amezi 3 bifatiwe mu bikorwa bya polisi bitandukanye ibyo binyabiziga bigiye bitandukanye urumva ko rero hari bimwe biri mu gatsata cyicaro gikuru cya polisi ku Kacyiru naho hari ibindi gusura ibinyabiziga byaratangiye ku munsi wo kwa 2 abantu batagiye kujya kubireba ubundi utsindiye ikinyabiziga asabwa guhita yishyura sindi kwibaza hari harimo imitungo ifatika rewa nk'ibenzi nk'ino benzi iri hano bundi benzi urabona ni sawa ino benzi ni iriya tutere nayo ni sawa yingi ya Toyota yikurikira yikurikira kandi zino modoka ziba zinakomeye iriya ni umuti ukomeye zikomeye none nk'abantu bakunda kujya mu matere mu ntara za mu misozi ziriya bundi nizo z'amatere iriya ni modoka y'akazi iriya ni modoka y'akazi rwose urumva izindi zikurikiye ubwo wasanga hari izo tutari kubona hari inyuma n'ibiki byose ejo nzajyayo bigenda bite kugira ngo nk'iriya modoka buriyo tuvuge se ko ari amadeni umuntu avuga ati hari igihe buri imodoka nyirayo badahari wenda atari nko mu gihugu umuntu uri kuyikoresha akayikorera amanyanga akavuga ati amafaranga sinayabona none ugasanga na nyirayo nta nubwo ahari ngo banabimubwire abikurikirane azanga imodoka nk'iyi ni C-class imodoka ya Benz ziri mu bwoko bwitwa C-class ziri mu modoka ziba zimeze neza pe we ni nzi ushobora kugenda niba wasanga ifitemo ikibazo ugahita ugakosora ukajya ukaryenamo n'abakaryoha arewe ukagira ngo rero ni wowe uri kubitekereza wenyine buriya hari umuntu wamaze kubona intuza kare wamaze kugerayo we simbizi ariko mu cyamunara kuva ibyiza bihari nuko zino ziba ziri muri polisi sinekereza ko wenda baba barazijogoye ariko cyamunara ari imodoka ari iyanjye bakavuga ngo bazayiteza cyamunara shabayiteza ariko shababatwaye hawuzinge gusa guhita mpindura ngashyira mu ntuza moteri uhita uyihindura ukayishyiramo intuza amapiyesi yose mashyashya ugakuramo ugashyiramo utundi ni ku buryo ugashyiramo amapira yatese iyi ku buryo umuntu yitsindiye yewana kugihagurutse aho ngaho ibiri kubyina ngo nubwo gukagira ari akajya asanga ibintu kandi nta nubwo ikibazo cya cyamunara nk'izi ngizi z'ibinyabiziga ntabwo bakubwira ngo urajya kweseye urasura ariko ntiweseye ntabwo weseye gusa uzahagurutse wajya gufata varo ugasanga ugumanye umuntu ni ibyo ngibyo urumva kandi ukimara kuvuga amafaranga bakavuga ngo ni wowe utsinze uba ugomba guhita wishyura ugomba kwishyura 30% y'amafaranga mwahagarariyeho niba uvuze uti ngewe ndayitangaho 3 miliyoni
bagahita bavuga bati noneho duhe 30%. Eh. 30% ibihumbi 900. Kuri miliyoni 3. Urumva ibihumbi 900 rero bagahita bavuga bati ngaho byishyure andi gendo yashaka mu minsi 7. Nuta yabona mu minsi 7 tuzagumana ibi 900 waduhaye. Nagagaruzwa. Eh. Tuzabigumana kandi none iyo tuyisubize mu gikindi cyamunara. Urumva bafite kandi ari gishobora kugenda ugahita uvuga ati iyi modoka amafaranga nzayishoraho ashobora kuzaba menshi kuruta ayo nayiguze. Icyiza ni uguhita uyashaka ugahita uyishyura uwo munsi kuko wayisigaho ngaho se bikagenda bite. Operasiyo yo gufata uwo mugabo wakatiwe n'inkiko gacaca niyo yabaye kuri 21 n'ejo bundi kwa kabiri. Urumva saa 5 z'ijoro ewana azi ngo araryamye bwatse bahita bamugwira. Urumva mu mudugudu witwa Mpinga ni mu kagari ka Kabuga mu murenge wa Mbazi, ni mu karere ka Huye. Abantu bazi Mbazi barahazi neza cyane. Akaba yitwa Akumuntu Felix, afite imyaka 52. Ubundi aregwa icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Akaba yaranakatiwe imyaka 19 y'igifungo mu nkiko gacaca. Abonye atazafungwa imyaka 19 abatereka yagire mu Burundi. Buriya hariya iyo uri Butare kujya i Burundi babyoroshye mu kwambuka igishanga no hirya ugahita wambuka rwose. Ashinjwa kwica Abatutsi i Kabuga no mu bitero byinshi abasaga 600 muri stade ya Byiza ahitwa Imbazi nyine. Urumva rero kugira uruhare abantu 600 ntago ari wenda wabishe wenyine, ariko nyine urumva mu babishe nawe yararimo. Yafatiwe rero iwe mu rugo ahamaze iminsi 2 avuye i Burundi mu ntara ya Ngozi, komine ya Ngozi, aho yari yarahungiye kuva muri 1994. Urumva akaba yemera ko yahakoraga akazi k'ubunyonzi. Avuye kunyonga rero aje aratashye iwabo w'umuntu aba ari iwabo ubundi uko byagenda kose yarahahemutse, ariko yavuze ati reka ntahe. We yarazi ko yaje bucece, bivugwa ko yari amaze n'iminsi 2 yigize umunyonzi. N'ubundi abantu baba bafite tricks kabisa bakubaze kuzwa tugize ko akazi kanyigire mu kazi nkomeza akazi kanjye nitwarira akagare. Ubu bavuga ati imyaka yarashize ntabwo ari bunyibuke. Nta muntu wanyibuka n'iki byose, ariko abaturage buriya baravuga bati uriya muntu turamuzi. None se yaraje agiwe, none se we yaracyafite umuryango waruhari. Urumva aho hantu niba ariho yaratuye kuva kera, inzu ye ikaba ari hari ibyo ari byose, ntibavuze detaye z'ukuntu umuryango we urabizi ko hari abantu hariya ni hafi. Niba yari afite n'umugore birashoboka ko babiziranyeho wenda ajya no kumusura cyangwa se yakuzaho. N'ubundi yari ahamaze iminsi 2. Wasanga rero kuva yaratangiye kujya kuba umunyonzi n'ibice byose yari yapanze kwigumira hano. Urumva ariko ubundi mu ntara ya Ngozi ni hafi rwose. Niba ari iyo myaka yose ishize umugore we niba yari amufite cyangwa se n'undi muntu bafitanye icyo bapfana, byari byose bari babizi ariko wenda tubyinjiremo kugira ngo bitaza kubakururira ibyago nabo nk'abafatanyacyaha, ariko basanze ari byo none se nyine byaba ari byo ubwo babizira nabyo itegeko ryabagonga.